Murakoze mwese mwongeye gukurikira Mfata Ikiganza TV. Nitwa Mushimiyimana Shifra. Nshimiye mwese wakoze subscribe, comment, like ku ndirimbo zatambutse ubushize. Uyu munsi mbafitiye indirimbo ya Knowless yitwa Sinzakwibagirwa. Kwibagirwa nubwo imvura yagwa, imivi igatemba, ntacyasibi sinajyawe mu mutima wanjye, sinza kwibagirwa, sinza kwibagirwa. Uko bukeye nuko bwije niko ndushaho kugukumbura, ishusho yawe yanze kumvamo, ndagutekereza nkabura amahoro. Mfite byinshi nshaka kukubwira ariko ntuhari, umutima usobetse amaganya, usobanura amagambo ngo mbikubwire. Amarira amaganya nibyo mfite, nubwo utabibona sinza kwibagirwa, nubwo imvura yagwa imivi igatemba, ntacyasibi sinajyawe mu mutima wanjye, sinza kwibagirwa, sinza kwibagirwa. Ndumva natanga ibyo mfite byose ngo nkugarure, byibuze umunota umwe, nubwo yaba ari we wa nyuma wari ibyishimo byanjye. Sinzongera gukunda ukundi kuko utazagaruka muri isi y'abazima.